nongeye kuguha ikaze inshuti muvandimwe ukunda ijambo ry'Imana kandi ukaba udukurikiye muri uyu mwanya kandi ndagushuhuje ngira nti Maranatha. Nejejwe rero no kongera guha ikaze mwene data Emmanuel muri iki kiganiro. Emmanuel uraho neza? Uraho Olivier. Iminsi yaribaye myinshi cyane. Imana ihabwe icyubahiro. Hari hashize igihe kirekire tudaheruka gukorana icyigisho. Hari hashize igihe kinini ariko dushimye Imana ko yabanye natwe. Yabanye natwe none uyu munsi birashobotse. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Izina ry'Imana rihimbazwe. Rero duhaye ikaze buri muntu wese muri iki kiganiro kandi ndifuza yuko mbere yuko tujya mbere tubanza guca bugufi mu mitima kugira ngo dusabe ubuyobozi bwa Mwuka Wera kubana natwe kugira ngo Uwiteka amurikire intekerezo zacu kuri buri jambo turi buvuge. Mureke twese duce bugufi dusenge. Mwami Imana, tugushimiye kuri data wa twese. Tugushimiye ko ijambo ryawe wariduhaye ngo ritumenyeshe ubwenge ushobora kutuyobora mu nzira itunganye. Ubwo tugiye kuribumbura turibumburira abadutegeye amatwi, duciye bugufi imbere yawe ngo njye na mwene data Emmanuel uduha ubwenge buturutse ku Mwuka Wera. Amen. Kugira ngo icyo turi bivuge twe kukivuga ku bwacu, ahubwo buri wese uduteze amatwi yumve ko ari ijambo riturutse kuri data wa twese Imana nkuru riri kuvugira mu kanwa kacu. Amen. Bane natwe, imbaraga yawe iyobore buri gikorwa cyose kugeza iki kiganiro kigeze ku musozo. Tubisenze Imana data mu izina rya Yesu. Amen. Emmanuel, nagira ngo nguhe ikaze kandi utubwire ese tugiye kuganira ku insanganyamatsiko muri uyu mwanya. Tugiye kuganira icyigisho gifite insanganyamatsiko ivuga ngo amahitamo meza yubatse ku Musenyi. Amahitamo meza yubatse ku Musenyi. Iyo nsanganyamatsiko tugiye kuganira muri aka kanya. Yego. Ntekereza ko ari insanganyamatsiko mu by'ukuri ikenewe muri iki gihe turimo, kuko iyo witegereje ibihe tubayeho bisa nk'aho abantu hirya no hino ku isi buri muntu wese aho yaba ari hose ari gushishikarizwa cyangwa guhamagarirwa kugira ihitamo agira. Bityo mbere y'uko umuntu akora amahitamo, kuko buriya guhitamo ni ikintu gikomeye cyane, amahitamo aba azerekeza umuntu mu cyerekezo iki cyangwa iki ngiki, kandi amaherezo yayo akaba yaba meza cyangwa yaba mabi. Bityo iyo uhisemo neza ushobora kugira umugisha, ariko wahitamo nabi nanone ukagushishya. Bityo rero muri uyu mwanya ndagira ngo tubwire abadukurikiye impamvu ya iyi titre y'uyu mutwe w'iki cyigisho, kugira ngo buri muntu wese arusheho gusobanukirwa neza, kandi wenda baraza kugenda barusheho gusobanukirwa uko turi burusheho kujya mbere. Ese ni iki watangira utubwira kuri insanganyamatsiko mu by'ukuri? Iyi nsanganyamatsiko tuyihuje n'ibihe dusohoyemo, kuko ari umaze kubivuga, ni ibihe bisaba buri muntu wese uri kuri iyi si kugira amahitamo akora. Ahangaha ntabwo turi buze gutinda ku mahitamo mabi umuntu ashobora kugira, by'umwihariko turibanda ku mahitamo meza. Ariko mu by'ukuri hari ikindi kintu kirengagijwe kandi nanone umuntu yahisemo neza. Impamvu iki cyigisho aricyo twashatse yuko twigana, nuko ibyo bintu nibyo abantu bari gukora. Ibi nibyo bintu abantu bari gukora, kandi
mu byukuri ni naryo ni nabwo buryo nabonye bunakomeye cyane ahubwo Satani agiye gukoresha atukisha izina ry'Imana. Buriya uko guhitamo kugira amahitamo y'ibintu byiza ariko nanone amahitamo yawe nta kintu yubakiyeho yubakiye ku musenyi. Yesu yasobanuye iby'inyubako zubatse ku musenyi yuko zigwa cyane kugwa kwazo kukaba kubi cyane. Mu byukuri ahubwo icyaba cyiza nuko umuntu yabatarigeza nubaka. Ahubwo icyaba cyiza nuko utaba waregeze uruhira ubusa wubaka. Muri iminsi abantu bari kugira amahitamo meza ndetse bagafata n'ingamba nziza ariko hari ikintu gikomeye cyane kiri kwirengagizwa. Icyo kintu ni nacyo kintu tugiye kwigana muri iki cyigisho. Kimwe mu bintu nanone nabonye Satani yakoreye abantu mu bijyanye n'iby'iyobokamana ntabwo biba biri mu madini ya giprotestanti yandi, kuko rimwe na rimwe Satani buri gihe cyose ahora ashaka kugaragaza Imana nabi, ndetse kugeza ubwo Satani yumvishije yuko inshingano zireba umuntu Imana izakora igitangaza ikazimukorera. Yego. Rimwe na rimwe ugasanga kwizera kw'abantu yego mu by'ukuri birata yuko bafite kwizera, ariko kimwe mu bintu abakristo twabuze ni ukugira kwizera gushyizwe mu bikorwa, ariko kwizera kurangwa n'imirimo. Urakoze cyane. Ndashaka ko abadukurikiye bumva rero impamvu nyirizina y'iki cyigisho. Nibyo kuko abantu bari guhitamo ubwo turashaka kubigereranya nko kubaka inyubako. Ushobora gukora amahitamo meza ukabubatsa inyubako nziza, ariko turashaka kwereka abantu ni iyi yakabaye fondasiyo abantu bakubatseho amahitamo yabo meza bagiye gukora kugira ngo babe bizeye ko inyubako yabo nta kibazo ifite. Wenda tuvuze twahuranyije abantu inshuro nyinshi nk'iyo kuko iki cyigisho kirerekera ku by'ubuzima nibyo tugiye kuganiraho. Urabona yuko mu bihe byashize abantu wenda bagiye bafata nk'imyanzuro kandi myiza bakavuga ati twebwe ibintu bikomoka ku matungo turabiretse, turetse amata, turetse amagi, turetse ibingibi byose ukabona yuko bafashe umwanzuro wo kureka ibyo bintu byose Imana iba yarahakanye. Uwo mwanzuro umuntu aba yafashe ni mwiza, ariko uwo mwanzuro uba wubakiye ku musenyi. Iyo umuntu atize uburyo cyangwa ngo abe afite ubundi buryo agiye gusimbuza, agiye gukoresha asimbuza bya bintu ahagaritse. Yego. Kugira ngo bimwe aretse bibe bifite ikigiye kubisimbura. Bimwe aretse bibe bigiye bibe bifite ikindi kigiye kubisimbura. None ikibazo ngiye kukubaza. Mu by'ukuri iyo umuntu avuye kuri ibyo bintu byose ariko nanone arinjiji ku bigendanye n'ibyo kubisimbuza, ikibaho ni iki? Ikintu kibaho kibabaje cyane. Bishobora kurangira ubwo bya bintu abisubiyeho. Ikintu cya mbere, hari ibintu byinshi cyane bibaho. Ni uko bya bintu yanze birangira bisubiyeho. Icyo ni cyane, nicyo kintu cya mbere kibabaje. N'uburyo umuntu aba yaranze ibintu kandi noneho wenda akaba afite n'abantu runaka banabimenye yanabivuze, ibyo bintu umuntu yanze akabisubiraho kubw'impamvu z'ubujiji no kuba nta kindi kintu yageze akoresha kugira ngo gisimbure asimbuze bya bintu yari yararetse cyane. Ibyo bigatuma atera intambwe mbi cyane yo gusubira kuri bya bintu yavuyeho. Ikintu cya mbere ku ruhande rw'Imana, icyo kintu kigaragara nk'igitutsi kandi nta bundi buryo umuntu Satani ashobora kuba yakoresha uretse uburyo nk'ubwo ngubwo bwo guheza abantu mu rujijo, mu bujiji. Ariko rimwe na rimwe abo bantu bakihutira gufata imyanzuro ikomeye. Ikindi kintu gikomeye ni uko binarangira ku rundi ruhande ba bantu banze byabi, ba bantu babonye wa wundi abireka bageze ku mwanzuro ugayitse uvuga ko bya bintu nta kintu bimaze. Aho ati nakana ka yarabiretse ariko mwabonye ko yabisubiyeho, mwabonye ko yarabaye kubera yuko yabibuze, kubera ko yabibuze. Ugasanga rero abantu bakomeje kubona
yuko byabyo ntahari ibintu byinshi byari nuninaniranye byari bidashoboka byari nuno n'abantu bose babagiye ku ruhande rwabyo bakabona yuko abo bantu ari abantu bafite ikibazo reka wenda tubivuge nanone twahuranyije urabona abantu muri iminsi banze kwikingiza kandi urabona iko abantu bakomeje gushyira imbaraga mu kutikingiza izi nkingo za COVID-19 ariko kimwe mu bintu nabonye giteye ubwoba ntabwo ari ukutikingiza sibyo ikintu nabonye giteye ubwoba ntabwo ari imyanzuro yo kwikingiza cyangwa kutikingiza ikintu nabonye giteye ubwoba kuruta ibyo byose ni uburyo abantu bari gufata imyanzuro yo kutikingiza ariko baramaze gutandukana n'umurimo w'ivugabutumwa rishingiye ku buvuzi yego nicyo kibazo kiremereye cyane uburyo abantu bari gufata ingamba zinakomeye cyane zo kwanga izi nkingo ariko bikarangira mu by'ukuri ari abantu binjije cyane ku bigendanye n'iby'ubuvuzi ku bigendanye n'ubutumwa buvuga iby'ubuzima twahawe by'umwihariko nk'abadivantiso bo munsi wa karindwi icyo kintu nicyo kintu ahari muri iki cyigisho tugiye wenda gutsindagiraho cyane kandi tukagitindaho impamvu y'iki kintu nuko niko kuri kubihe dusohoyemo mu byukuri niko kuri kubihe dusohoyemo abantu ntabwo twaca ku ruhande ngo tujye ku bindi bintu tuvuge ibindi bintu kandi hari ikibazo nyirizina gihari ubwo rero wenda ntibaze kuba confused wenda baba bateze kuki abantu bakunda kuvuga kuri ibi bintu new current event niyo present truth niko kuri kwibihe duhagazemo niyo ntambara kuko ngo niho Yesu na Satani bari kurwanira niho bari gutsimbanira bityo rero kubyirengagiza wenda ntitubivugeho twaba turi abafasha ba Satani niko mbitekereza twaba turi abakozi ba Satani kwirengagiza ibi bintu kandi ariho urugamba kugeza kuri saa rushingiye reka tugira amagambo dusoma mu gitabo cy'abahanuzi n'abami ni mu cyigisho kivuga ngo ku irembo ry'ibwami ku mateka ya Danyeli na bagenzi be hari amagambo ngiye gusoma akomeye cyane reka tuyasome kugera ku ntsinzi nyakuri mu by'umuntu akora byose ntabwo ari amahirwe cyangwa impanuka cyangwa se igeno ibirampambo ni ugukora gukomeye cyane k'ubuntu bw'Imana ingororano yo kwizera n'ubushishozi ubupfura no kwihangana ntabwo ubwenge butunganye n'imico mbonera yo ku rwego rwo hejuru ari imbuto z'impanuka Imana itanga uburyo bityo kugera ku cyo umuntu yifuza bigashingira ku kuntu akoresha ubwo buryo igihe Imana yateraga Danyeli na bagenzi be gukunda no gukora ibyo yishimira babaga bagaragaza agakiza kabo aha hahishurwa gukora kw'ihame ry'Imana ryo gukorana kuko ritabayeho nta ntsinzi nyakuri yagerwaho ubundi hari ihame abantu benshi cyane badasobanukirwa ryo kumenya gukorana n'Imana ntabwo Imana iba yifuza yuko idusiga twebwe tukagenda tuyikurikiye nta nubwo Imana iba yifuza yuko twebwe tuyisiga ikagenda inyuma yacu Imana iba ikeneye yuko kuri buri ntambwe yose kuri buri kintu cyose gikozwe habaho gufatanya k'umuntu n'Imana ariko rimwe na rimwe uzasanga yuko ibintu dusabwa kwikorera ibyo bintu tugenda tukabigereka ku Mana tukumva yuko ibyo bintu uko bisa kose ari Imana izabidukorera urukumva n'ibyerekamana abantu benshi cyane bafite muri iyi minsi urabona yuko abantu muri iki gihe bakataje mu kintu kijyanye no gusenga amasengesho abantu bari gusenga mu by'ukuri ni meza kandi ukurikije n'ibihe dusohoyemo arakwiriye yuko abantu bafata ibihe bikomeye by'amasengesho ariko ntabwo gusenga gusa bihagije hari uruhare rw'umuntu hakaba n'uruhare rw'Imana hari ibintu usabwa gukora wenda muri iki cyigisho birarushaho kugenda bisobanuka uko turushaho kujya tugenda mbere ariko hari ibyo umuntu aba asabwa gukora n'iby'Imana ibigomba gukora buri gihe cyose kuri buri ntambwe yose Imana iba yifuza gukorana n'umuntu arega iyo dusomye igitabo cy'ibyahishwe cyerekana abantu 144 nuko bafite ubunararibonye ni abantu bagendana n'umwana w'intama hajya hose nuko uko bukeye uko bwije buri ntambwe yose dutera tuba tugomba kugendana n'Imana
hakaba ubuyobozi bw'Imana no gukorana n'Imana niho insinzi gishoboka. Gukorana n'Imana gusa niho hantu hajyava insinzi. Reka dukomeze dusome. Imbaraga za muntu ntacyo zageraho hatabayeho imbaraga z'Imana, kandi hatabayeho gushishikara k'umuntu. Kuri benshi imbaraga z'Imana ntacyo zagira ute zabagezaho. Kugira ngo ubuntu bw'Imana bube ubwacu bwite, tugomba gukora uruhare rwacu. Ubuntu bwayo bwatangiwe gukorera muri twe, bukadutera gukunda no gukora, ariko ntibwigera busimbura umuhati wacu. Yego. Inshuro nyinshi abantu bashaka yuko ubuntu bw'Imana bugenda bugasimbura umuhati wacu. Kimwe mu bintu byatumye abantu birengagiza umurimo w'ivugabutumwa rishingiye ku buvuzi, kimwe muri ibyo bintu ni ugutekereza ko Imana izajya ikora ibitangaza byo gukiza abantu. Umuntu yahura n'uburwayi akumva yuko ibyo bintu bireba Imana, ibyo bintu bitamureba, cyangwa akumva yuko nta nshingano runaka agomba kuzuza, bityo Imana nayo igasohoza ibyayo. Iyo tugiye mu cyerekezo kijyanye n'iby'ubuzima, usanga yuko abantu benshi cyane iyi ngingo yo gukorana k'umuntu n'Imana bayifiteho ubujiji ku rwego ruteye ubwoba. Iyo mpamvu abantu bagera kuri conclusion ivuga ko ibintu by'Imana bidashoboka. Ibintu by'Imana bidashoboka. Ariko nyamara Imana iba yarasetinze ibintu igashyira ku ruhande uruhare rwa muntu. Uruhare rwayo. N'uruhare rwayo. Bigenze gutya nanjye nzabigenza. Nanjye nzabigenza gutyo. Wowe kora ibi, nanjye nzagira ute? Nzakora ibi ngibi. Dukomeze. Ikintu kibabaje muri iyi minsi, twugarijwe n'indwara z'ibyorezo, kandi imigambi ya Satani kabiri gusozwa binyuze mu buvuzi, nuko abantu bakomeje kugira ubunebwe, uburangare, ubujiji no kudaha agaciro umurimo w'ivugabutumwa rishingiye ku buvuzi. Nyamara ntibahwema kuvuga yuko batazikingiza. Abantu ntabwo bajya bahwema kuvuga yuko batazikingiza, kandi akaze mubwira ikintu gitangaje nabonye muri iyi ntambara. Iyo ugiye kureba inkingo zitaratangira kuboneka ngo abantu gahunda yo kwikingiza itangire, urebye abantu bagambiriye kutazikingiza umubare wabo ni benshi, ariko urebye abantu babaye aba mbere mu kwikingiza n'abo bantu. Kuko umuntu yabivugaga ataranarwara. Kuko icyo gihe hariho n'imyumvire ivuga ngo coronavirus ntibaho, ni ibintu biri aho ngaho, ariko umuntu akaba arayirwaye. Ya myumvire igahita ihinduka. Yamara guhinduka aho inkingo zibonekeye, uwo muntu wari wa mbere, aho wari n'abantu bagiye bazishaka ariko bakazibura. Mu minsi iri imbere urugamba ruzaba rutoroshye, kubera ko kondisiyo n'ingaruka zo kutikingiza azaba ari ibintu biremereye cyane kuri buri muntu wese. Abantu barasabwa kumenya ibintu bigendanye n'iby'ubuzima Imana yavuze cyane. Reka dukomeze. Uyu murimo ni ukuboko kw'iburyo k'ubutumwa buheruka, ku buryo ubutumwa bwa Marika wa gatatu bwatakaza agaciro kabwo butandukanyijwe n'uyu murimo. Ariko uku kuboko kwamaze gucika mu itorero. Nubwo tuzi neza yuko umurimo w'ivugabutumwa rishingiye ku buvuzi ugomba kuba isanga n'ingoyi ku butumwa buheruka abadivantiste tugomba kugeza ku batuye isi, aribwo butumwa bwa Mariko wa gatatu. Ubutumwa bwa Mariko wa gatatu bukaba bugomba komatana n'ubutumwa buvuga iby'ubuzima. Reka mbabwire impamvu itorero ryatsinzwe iyi saha dusohoyemo, kuko kubibwira abantu ubishidikanyaho ntazatinda kubibona wenda nuko atarabibona. Ariko impamvu mu cyerekezo cy'iby'ubuzima itorero ryacu ryatsinzwe ku rwego rutungura abantu benshi, ni ukubera yuko twamwe tuba n'igihe kirekire ubona yuko ibi bintu ari ibintu bidahabwa agaciro. Ubu butumwa nubwo ari ukuboko kw'iburyo k'ubutumwa buheruka ku rwego rw'itorero, ubu butumwa bwamaze gucika, ni ikiganza cyamaze gucika.
byagera ku babwiriza butumwa benshi ni ikiganza cyamaze gucika byagera ku miryango myinshi mu miryango myinshi ni ikiganza cyamaze gucika kandi iki cyigisho kigamije kwereka abantu akada ko kwirengagiza umurimo w'ivugabutumwa rishingiye ku buvuzi twavuze ngo nukubaka ku musenyi mu byukuri nukubaka ku musenyi nubwo wafata imyanzuro myiza uzaba umeze nk'umuntu wubatse ku misenyi kwamaze gucika mu itorero mu babwiriza butumwa n'abizera muri rusange nta ntwaro dufite zo guhangana na satani muri uru rugamba ruheruka nyamara benshi bafashe umwanzuro wo kwinjira mu ntambara ndagira ngo abantu iyobokamana ry'amarangamutima iryo yobokamana nta kindi rizakorera abantu uretse kubarimbuza ndagira mbabwire ngo iri yobokamana abantu nibakomeza kubana naryo nuko mu minsi iri imbere inzira izababana izabafunganira cyane nubwo Yesu yavuze yuko inzira ijya mu ijuru ari inzira ifunganye ariko ni inzira kuyigendamo kwayo bishoboka kubera yuko nta rugi rukinze ruyirimo ariko najya mbabwira ngo iyi nzira igiye kubera abantu inzira ifunganye irimo n'urugi ruyifunga ntabwo bizaba bigishoboka ko umuntu yatambuka kugeza ubwo kongera gutambuka bidashoboka uretse ko gusubira inyuma ikintu ni ikintu kiba gikomeye kuko umuntu nyine mu marangamutima ye n'imyumvire ye aba yumva ko ibintu bishoboka akumva ko Imana izabikora akumva abantu bazasenga urabona yuko abantu urebye imbaraga abantu bari gushyira mu gusenga n'amasengesho ukabona ko mu by'ukuri abantu bakataje mu kintu kijyanye no gusenga yego twatangiye tuvuga ko icyo kintu ari cyiza n'umunyamugisha iki gihe nuri ku mavi uri gusenga Imana ariko nubwo twasenga tuzirikane yuko hari inshingano zitureba ya hari inshingano zitureba ni ukuvuga ngo Imana ibwira abantu kwizera kandi kwizera ni ukwacu ariko kwizera konyine ntiguhagije Bibiliya tubwira ngo kwizera kutagira imirimo kurapfuye rero nubwo abantu bashobora kumara igihe kinini bari mu masengesho bari mu kibaku bakumva hari ukuntu ibintu bizagenda ariko Imana izabikora igihe umuntu yirengagije inshingano Imana yamuhereje ariko gusohoza nta kintu reka mbabwire nasanze abantu benshi cyane badasobanukiwe n'ingaruka bigiye kuzabazanira kuri iki kintu kijyanye no kutikingiza ubona yuko iyobokamana bafite ni amarangamutima bafitiye Imana yo kuntu Imana izabarengera ariko abantu bajye batekereza yuko ibi ngibi Imana izanabyemera ingaruka zabyo tukazisogongera kubera yuko ibintu nk'ibi ngibi bijya kubaho Imana yaratanze inama zishoboka kubera ko nk'ibi bintu biri kubaho ndagira mbabwire ngo igisubizo ntabwo tuzacyakira kera mu nzagihe ibi ni ibintu Imana yamaze gutegura ibitangira amakuru bitangira inama ibihereza abantu kera cyane kubera ko Imana ntigita itungurwa n'ibi ariko abantu ibyo bintu Imana yaduhaye kera twarabyanze tugeze muri crisis turi gufata imyanzuro tudashaka gusubira hahandi ngo twige bya bintu byose Imana yaduhaye kugira ngo bidufashe guhangana n'iyi minsi dusohoyemo abantu ibyo bintu barabisuzuguye cyane baracyakomeje no kubisuzugura kugeza iyi saa mu Kristo ubwo hizinyibutse ikintu mu Kristo igihe yageraga ku musozi biruhanya amaze kuwuterera yageze ahantu ngo ku kazu kashyiriweho abagenzi ngo bajye baharuhukira ariko igihe yaruhukaga yahamaze igihe atagombaga kuhamara arasinzira kandi nta muntu agombaga gusinzira kuko ari ukuruha gusa ugakomeza urugendo biza kurangira ahataye umuzingo ngira ngo wende udukurikiye yumve neza ikijyanye nshaka gukora igihe umukristo yataga umuzingo yarabyutse akomeza urugendo aratanya ndetse agera kure ariko aza kugera ahantu ibyago byari byuzuye mu nzira ku buryo intare zari ziri aho ngaho kandi ntabwo yari kubasha kuhatambuka intare zari ziziritse ariko umukristo yarisatse
kugira ngo basa rero muri wa muzingo yumve ko yabona icyo kumukomeza no kumuhumuriza usanga nta muzinga afite nta muzinga afite mu Kristo z'ikintu byamusabye yego byamusabye gusubira inyuma rwa rugendo rwose yari yakoze rwabaye impfabusa icyo bita zero wa rwabaye impfabusa mu Kristo aratanya asubirayo ajya gushaka ahantu yataye iki yataye wa muzingo wa muzingo iki kintu ikintu biri gusaba abantu birasaba abantu gusubira inyuma kugira ngo bajye ahantu yafira yabereye bajye gushakisha mu kuri kose Imana yaduhaye nk'itorero kugira ngo babanze bashake intwaro ziza kubashoboza guhangana n'urugamba kubera ko kubyishyiramo gusa no kubyishyiramo gusa no kwiyumvisha ko ibintu biri buze gushoboka hari uburyo Imana iri mu bigenze n'abantu bagatambuka ntabwo icyo ngicyo gishoboka kuko hari uburyo Imana yateganyije urugamba rugomba kurwanwamo ndetse n'intwaro zigomba kwifashishwamo kugira ngo umuntu aboneshe kandi izo ntwaro ntabwo Imana iri kuzitanga iki gihe yazitanze kera tumeze nk'abisirayeli bagiye gutera Kanani batari kumwe n'Imana gutsindwa kwabo byatumye Imana isuzugurwa n'Abanyakanani igaragara nk'Imana idafite ubushobozi niko bizagenda ku bantu bose bazanga urukingo nyamara barakerensheje umuco ku buryo bworoheje bwo kwirinda no kuvura indwara icyahura abantu amaso bakabona urugamba bagiye gusoza ku isi kwizera kwabo kwagaragazwa n'imirimo ntabwo ari amagambo yego rwose iki gihe ntabwo Imana ikeneye amagambo menshi muri iyi ntambara ikomeye Imana ikeneye kwizera kugaragarira mu bikorwa nicyo gihamya kigaragaza ko abantu bizeye Imana urigisha abantu indwara ngo be gufata ibinini ukigisha ati ibinini ni bibi ariko mu mwanya mutoya warwara amata umva atari n'indwara ikomeye ibicurane bijya bituma umubwiriza yirukanka ajya gufata parasitamoro n'indi miti kuri farumasi mu bigaragara hariho feyira pe hariho icyuho hariho gutsindwa kuri iyi ngingo kandi ikintu cyafasha abantu ni ukongera gusubira gusuzuma inyubako bagashyiraho urufatiro ni ukwemera gutsindwa ko twatsinzwe buri muntu wese akabyemera yamara kubyemera tukajya imbere y'Imana tugataka tukayinginga Imana ikongera ikadufasha tugasobanukirwa n'uyu mucyo tutahaye agaciro cyane buri muntu wese akagaye gatoya tugagakoresha turwana intambara yo gushyira mu bikorwa buri kantu kose tuzi ku mucyo wose waturasiye ibyo dufite tukabishyira mu bikorwa kandi tukiringira Imana kizatuba hafi nibikomeza kumera gutya ndakubwiza ukuri nta n'umwe birasa nk'ari nta n'umwe rega ikintu Imana ikeneye ntabwo ari uko abantu birukanka cyane ngo bafate n'imyanzuro cyane ikintu ikeneye ni uko abantu biyinira mu mitima yabo bakareba aho bateshutse bakihana kuko nibwo bashobora kongera gukereya inzira yo gukorana n'Imana kandi Imana ikabahereza imigisha ikanabatsindishiriza mbese mu gihe Roma yari imaze gushyiraho uburyo bwo kwishyura icyangombwa cya dirijensiya nk'uburyo bwo kubabarirwa ibyaha byari kugira ngaruka ki iyo abagorozi b'abaprotestanti badashyira imbaraga mu kwigisha bashize amanga ingingo yo gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera none niba mu gihe geruka imigambi ya Satani igomba gusohorezwa mu buvuzi mbese ntidukwiriye gushyiraho imbaraga cyane mu murimo w'ivugabutumwa rishingiye ku buvuzi mbese bizagira ngaruka ki ku itorero ryose muri rusange uyu murimo ntiwirengagizwa bizagenda ute kwirengagiza iyi ngingo ni ukurimbuka mbese reka nze nkubwire uzasanga yuko abantu dukorana amateno menshi kandi agatwara n'igihe kirekire ariko ugashakisha ko aka kantu kazanavugwa ukabishakisha ukabibura ikibazo gikomeye cyane twabayeho mu itorero iyi ngingo ariyo isuzugurwa kurenza izindi haba mu bikorwa by'ivugabutumwa ryagutse amavuna wasangaga amavuna rwose ibyigisho bikigishwa ariko iyi ngingo igatangirwa iminota 5 kugeza ubwo n'uwabwiwe kuyigisha burahana bihera na hasoreza ibintu inshuro nyinshi byagiye bimbaho ama mu gihe cy'amatano y'amavuna no kwigisha abantu
ugasanga mu byukuri biragoranye mu minota 3 ngatekereza nawe mu minota 5 kuba wigishije abantu iminota 5 ubwo cyaba cyubashwe ni iminota 15 nabwo kandi aho yabone ubwo aho naho yaboneka aho narabaye abakiranutsi haraho byarangiraga nta gikozwe cyangwa se ugasanga bibereye kuzindi ngingo kandi byo bintu bishobora kurangira ahubwo ari inshingano zireba leta ugasanga inshingano zireba leta nizo birangiye ahubwo zisimbuye bwa buryo ubwo mureba nizera kubera yuko mwebwe muri kwirengagiza ikintu leta itazabakorera ibindi bibi nta leta bizabyigisha ibirampambu ahubwo nimwe mugomba kubiyigisha nimwebwe mugomba kubigisha ahubwo ahubwo ugasanga murabyirengagije mufashe ibindi bintu nibyo mugize ute ibyo mushyizeho imbaraga uzasanga yuko satani yaratubaze cyane kandi birukurushaho kugaragara yuko mu byukuri twatsinzwe muri bihe dusohoyemo amatero yo mu rusengero uzasanga yuko mu matero yo mu rusengero bimeze ute mu ishuri ryo kwisabato iyo hagiye kwigishwa ngo ni ibyaremwe muri gahunda y'ibyaremwe cyangwa se no mu byiciro bya temperance ubona yuko iyi ngingo iteshwa agaciro cyane ruleda ahubwo yanakuwemo abenshi barabirambiwe babikura ni gahunda y'itorero ku isi hose kuko ni mu Rwanda hari kuko mu ishuri ryo ku isabato gahunda y'ibyaremwe yakuwe kuko bavuze ko ngo abantu bajyaga bigisha ibintu bidafitiwe gihamya umuntu akazana ikintu ibyatsi runaka ataruye ahantu aho ngaho naho nta bushakashatsi byakorewe ntaki ugasanga rimwe na rimwe abeshya abantu baranabikoresheje nizo mpamvu zagiye zitangwa mu by'ukuri kugira ngo iyo gahunda mu ishuri ryo ku isabato ikurweho urumva nako gato kari karimo nako bagakwenda ntibumvaga yuko ibi bintu byagakwiriye guhabwa imbaraga ngo babone yuko nyine biri gukorwa nabi ngo babikosore ntabwo igisubizo cyari cyo kubikura ahubwo igisubizo cyari cyo kubikosora ariko kubera yuko ari ingingo satani yamwe ahiga azi neza yuko gutsindwa kw'abadive kuzashoboka gusa igihe ibi bintu babyirengagije iyo byatumye bidahabwa agaciro dukomeze ariko ikibabaje ni uko no muri iki gihe kimeze gutya iyi ni ingingo igaragara gake cyane mu byigisho biri kwigishwa abantu barakataje mu gufata imyanzuro ariko ni injiji zikomeye mu bigendanye no gufasha umubiri kandi benshi biringiye ko Imana izabakiza ikoresheje ibitangaza abantu ntibahwema kuvuga ko batazakoresha ubuvuzi isi iri gutanga ku ndwara z'ibyorezo ibi bizagaragara nk'ubwaka no kwigomeka niba abantu ari injiji ku buryo bakoresha bongerera umubiri ubudahangarwa no kwirinda indwara cyane rwose hari imyanzuro abantu bashobora gufata kandi myiza iyo myanzuro ikarangira igaragaye nko kwigomeka benshi bibwira ko Imana izabarinda indwara bitewe gusa no kumva ko bayibisabye kubibakorera nyamara Imana ntiyita ku masengesho yabo bitewe n'uko kwizera kwabo kutigeze gutunganywa n'imirimo Imana ntizakora igitangaza cyo kurinda indwara abatita ku buzima bwabo ahubwo bakagomera amategeko y'ubuzima kandi ntibakoreshe imbaraga ngo birinde indwara nituramuka dukoze ibyo dushoboye ku ruhande rwacu kugira ngo tugire amagara mazima nta kabuza ibyo bizakurikirwa n'imigisha tuzabona kandi tuzashobora gusaba Imana twizeye ngo ihe umugisha imihati yacu mu kwirindira ubuzima nayo rero izasubiza amasengesho yayo yacu niba ibyo bigamije guhesha izina ryayo icyubahiro ariko nimureke twese dusobanukirwe ko dufite umurimo tugomba gukora ntabwo Imana izakora igitangaza cyo kubungabunga ubuzima bw'abantu bitwara nabi bateza indwara imibiri yabo bitewe no kutita ku mategeko y'ubuzima aya magambo turasoma mu gitabo cyitwa Inama ku mirire n'ibyo kurya page ya 25 udaha agaciro amabwiriza Imana yatanze mu ijambo ryayo no mu byaremwe ntiyumvira amabwiriza yayo abameze nk'umuntu urindagira ni umukristo w'umurwayi imibereho ye y'iby'umwuka iri mu kaga ariho nyamara imibereho nta mpumuro igira ntaha agaciro ibihe byiza by'ubuntu Imana yifuza ko abantu bayo baba abanyabwenge kandi bakagira ubumenyi mu gihe turushaho kubona amakuba ubumuga bw'umubiri n'indwara zaje mu isi
bitewe n'ingaruka z'ubujiji zitewe no kutamenya gufata neza imibiri ni buryo ki twakwirengagiza gutanga imiburo Kristo yavuze ko nuko byari mu minsi ya Noa ubwo isi yari yuzuyemo n'ubugizi bwa nabi no kwangirika gutewe n'ibyaha birenze urugero niko bizara no mu gihe umwana w'umuntu azaba ari hafi kugaruka Imana yaduhaye umucyo mwinshi kandi nitugenderamo tuzabona agakiza kayo Uwiteka araduhamagara kugaruka ku murongo igihe twataye kirahagije ijoro riregereje imanza z'Imana zigaragarira ku isi no mu nyanja nta mahirwe ya kabiri y'imbabazi tuzongera guhabwa iki si igihe cyo kurindagira reka buri wese ashimira Imana ko tugifite amahirwe yo kubaka imico izatuma tubaho imibereho y'iteka ryose mu gihe kigiye kuza reka twigire kuri Danieli na bagenzi be ishingiro ryo gutsinda kw'abasore b'Abaheburayo ntabwo ari ukwanga ibyo kurya byo ku meza y'umwami ahubwo ni ukugaragaza kwizera gushyizwe mu bikorwa bakoresha uburyo bw'imirire Imana yashyizeho mbese byari kugenda ute iyo Danieli na bagenzi be banga kurya ibyo kurya bivuye ku meza y'umwami nyamara ari injiji ku bundi buryo bw'ibyo kurya Imana yemera icyo tujya dukunda kwita ngo ni alternative ntabwo ishingiro ryo gutsinda kwacu ari ukwanga urukingo no kutikingiza nubwo ntabashishikariza kurufata ishingiro ryo gutsinda kwacu ni ukugaragaza ukwizera gushyizwe mu bikorwa dukoresha uburyo bworoheje bwo kwivura no kunganira umubiri ahangaha ni hantu Imana ikeneye ntabwo ari ukwirata ngo sinzikingize ntabwo ari aho washingiye gutsinda ahubwo insinzi yacu ishingiye ku gukoresha uburyo Imana yatubwiye dukwiriye gukoresha maze nayo igasoza inshingano zayo zo kuturinda indwara iki kintu kirakomeye umuntu ashobora no gufata iki cyemezo atari umuntu wigiza nkana kandi mu byukuri atari ibintu by'amarangamutima mbega yumva akomeje pe yumva akomeje avuga ati ntabwo ibintu nzabikora kandi yumva n'isano bifitanye n'ibyamwuka bye ariko ibyo nabyo ntabwo bihagije kubera ko iki ni icyitegererezo gikomeye byari kugenda bite iyo abasore baza kuba badafite indi alternative indi alternative ni nayo yatumye bajya imbere y'umwami niyo yatumye bajya imbere ya Merizari kugira ngo bapresente kese yabo bamusanze kuko bari bafite icyo bagiye gupresenta ntabwo bamusanze bamubwira ngo twebwe turanze ntabyo kurya by'umwami tuzakoresha hari ikintu twavuze haruguru ntabwo twabonye ko hari ibintu bizafatwa nko kwigomeka icyo ni cyane cyangwa kwigaragambya kubera ko uyu munsi wa none isi yose ntabwo ari mu Rwanda ntabwo ari mu itorero ry'abadivantiste ntabwo ari ahandi ni ku isi yose isi yose yamaze kwerekana abantu batazakira urukingo ngo barwemere barwikingize isi iri kuberekana nk'abantu mu byukuri babanzi nabanzi ntibakunda bagenzi babo ntibakunda bagenzi babo nabanzi b'igihugu n'amazina menshi cyane ariko twabo bana none ikibazo umuntu wese akwiye kwibaza ni iki ngiki niba abo bantu bagomba kwigizwa muri ubwo buryo byagenda bite ibyo bashinjwa bibaye bibahana niyo mpamvu iki kintu umuntu wese agomba kucyitondera Danieli na bagenzi be icyo babwirwaga tubagiriye neza dore hano hari repa ibateganirijwe hari ibyo kurya byiza umwami aryaho ndetse n'ibyo kuba umwami anywaho kandi ibyo bintu bigambiriye gutuma bumererwa neza ariko mwibukamana ryabo bari barigishijwe basanga neza yuko ibyo bintu icya mbere ni ibyo kurya bitukisha Imana kuko byaga byaterekerejwe ibigirwamana harimo n'ibindi bintu Imana itemera ariko ntabwo wari kubiseka ngo ni ibyo kurya bitukisha Imana mu gihe udafite ibiyubahisha mu gihe udafite ibindi nimba udafite ibyubahisha Imana
ntabwo ari kugaya birabi birabi iryo bivuye ku meza y'umwami uvuga ngo ni bitukisha imana icyo ngicyo nyine nicyo navugaga ngo byari kwitwa kwigaragambya ndetse no kwigomeka ndetse no kwigomeka ndetse ubwo birabintu byari kuzwazanira kaga gateye ubwoba kuko byari kugaragara nka gutyo turi kubivuga kwigaragambya no kwigomeka yego ariko icyatumye n'ubusabe bwabo bwumvikana nuko icyo bari bashyize imbere si imyanzuro kudafata ibyo kurya bikomotse ku meza y'umwami icyo bari bashyize imbere nuko bari bafite ubundi buryo kandi kugira ubundi buryo ubundi nibyo byatumye banafata n'icyemezo cyo kudakoresha ibyo byo kurya bivuye ku meza y'umwami bagati twebwe nta kibazo dufite ubundi buryo kandi burushaho kuba bwiza cyane kurenza bwa buryo biba bikomotse ku meza y'umwami rero bari kuri etape imana yemeye kubagerageza iminsi 10 yotese Merizar hari ikizamini kubagerageza bagati none ubu buryo reka turebe koko ko ari uburyo butanga umusaro ikibazo ngiye kukubaza iyo buri buryo tuza gusanga atari uburyo butanga umusaro niki cyari kwa abana b'abaheburayo ahera kuri Merizare ubwe kuri Merizare ubwe nuko ngo byari kwicisha Merizare bari kumuca igihanga nkuko yari yabivuze kubera yuko ntabwo byarokoye Danieli na bagenzi be gusa ahubwo byarokoye na Merizare wabishingiye atari nawe gusa ahubwo byarokoye n'abandi banyabwenge bose b'ibwami byarokoye n'abandi bantu bose b'ibwami mu gukoresha ubwo buryo byatumye aba basore baba abantu b'ibitangaza bakorana n'Imana bafite intekerezo nzima ku buryo nabyo byabaye intandaro yo kugira ngo Imana isobanure inzozi za Nebukadinezari zari zarananiranye kuko ibi byabahesheje kugira ubwenge nk'ubw'icumi ikindi buriya n'ibindi bice byose byo muri Danieli bishingiye muri iki gice cya mbere kandi ntabwo byabahesheje umugisha kuba icyo gihe gusa ahubwo n'abandi bantu bose bagiye baho mu bindi binyejana bakiga amateka y'ibi bintu byagiye bibahesha umugisha kugezana n'uyu munsi turacyasogongera umugisha ushingiye ku mahitamo aba basore bane babehura bagize reka rero dutinde kuri ikintu cyitwa alternative mu kujya mbere muri iki kigero ndashaka byibura umuntu dukurikiye yumve ko ibi bintu kugira ngo umuntu agambirire kugira ngo umuntu afate icyemezo ntabwo ari ibintu bizakuva mu bwonko cyangwa mu mutima ni ibintu bigusaba kongera kwimbika ukajya mu byanditswe byera ukabaririza inzira yose Uwiteka yavuze ariko reka wenda twibaze iki kibazo kuko ubu turi kugana kandi rwose ntekereza ko kino kiganiro dufungutse ni ukubwizanya ukuri urabizi neza yuko mu minsi iri imbere tugiye gukurirwaho ubufasha bwose abantu benshi cyane bagiye gukurirwaho ubufasha by'umwihariko ku bantu bose batazemera kwikingiza mu by'ukuri nimba wanze urukingo yuko utazikingiza urabizi neza yuko ubufasha uzakurirwaho ntabwo uzabuzwa wenda serivisi zisanzwe ngo nakurwe ku kazi gusa ahubwo hari ibintu bibiri binakomeye cyane ikintu kigendanye n'ibyo kurya ndetse n'ikintu kigendanye n'ubuvuzi ubona yuko mu by'ukuri abo bantu bategewe aho hantu hombi niyo hantu hombi hakomeye cyane kurenza ahandi hantu abo bantu bose batazikingiza bategewe nga nawe tekereza waranze urukingo kandi nta support ukibona ukajya kuba murwaye malaria cyangwa umwana wawe warwaye malaria kandi nanone nta buryo bw'ubuvuzi ufite bwo kuzafasha uwo mwana ahubwo se ni icyo ngicyo tekereza kuko coronavirus irahari kandi iragenda irushaho gufata indi ntera bizagenda bite ku muntu wanze kwikingiza urukingo rwayo aho bakazagaragara ari wirwaye ndetse yarembeje ndetse ikaba yanamuhitana cyangwa ikaba yanamuhitana ibi rero ndagira nyine abadukurikiye bumve ko ari ikintu kiremereye kandi bumve agaciro k'ibintu turi kuvuga bumve agaciro k'ibintu turi kuvuga kubera ko nta gutukisha izina ry'Imana kurenza uko nguko nta gutukisha izina ry'Imana ni nacyo kintu Satani ashaka gukora abantu benshi cyane bishimiye kugufata uyu mwanzuro ariko imbaraga bari gushyira ku gufata imyanzuro ntabwo ari zo mbaraga ziri gushyirwa kuri ibi bintu turi kuvuga
dukomeze mu mbaraga z'umubiri n'uburanga mu mbaraga z'ubwenge no kumenya iby'ururimi nta wabashaga kubahiga igihagararo igishinguye intambwe ihamye mu maso hakeye ibitekerezo biri mu mucyo biti ibitijimye ndetse n'impumeko nziza ibyo byose byari bihamya by'ibyiza bari barimenyereje bikaba n'ikimenyetso cyo gukomera n'ubwiza umuntu agira kugo kumvira amategeko y'ibyaremwe. Amen. Urebe umusaruro wavuye muri ibintu byo kumvira amategeko y'ibyaremwe. Ubuhamya twagakwiriye kuba turi guha isi si ukwanga kwikingiza ahubwo nuko dufite uburyo burushaho bwiza bwo gufasha umubiri kuruta kwikingiza. Nibwo buhamya bukomeye cyane isi yari ikeneye twagakwiriye kuba dufite. Nuko twagakwiriye kuba dufite uburyo burushaho kuba bwiza bwo gufasha imibiri yacu kurenza kwikingiza. Ariko reka nze nkubwire ikintu nabonye mu bantu wenda bariho muri iyi minsi nkurikije no kuntu dukora ibi byigisho. Natunguwe no kubona ibyigisho tuba twakoze bigendanye n'iby'ubuzima ni nabyo bigira abantu bakeya babyiga. Ntabwo bikwiye kuduca intege kubera ko ntabwo mbivuze ko mu rwego rwo kugira ngo biduce intege kuko ntabwo bizaduca intege ariko rero yankumvishe kuntu iki kintu Satani nawe aba yaragiye akagishingaho agati kugeza ubwo izindi ngingo zose abantu tuzitindeho tukaziga ariko ibi byahagera uri muntu wese ukabona yuko ni ibintu bimuteye adashaka kwiga kandi kindi uri ikintu kiba gikomeye kinateye agahinda ubu nko muri iminsi muri no crisis ubundi ubutumwa bwahawe itorero mu myaka isaga ijana ishize inarenga mu myaka irenga ijana ni ibintu itorero yakwiye kuba ryarakoze ryarigishije mbega isi yose ahubwo ari twebwe iza gushakiraho ubufasha ariko turi gutanga ibisubizo zikeneye nicyo wari urimo uvuga ariko uyu munsi urebye ukuntu itorero ubwaryo univomo ndiyari ku isi hose riba rirangamiye ngo siyanse rirangamiye ibyo abasiyantifike bari buvuge rirangamiye iby'isi ribuvuge kugira ngo naryo ribone icyo ribwira iki abizibwira bizera ngo bashyire mu bikorwa ni ikintu giteye agahinda kandi kibabaje mu gihe dutunze inyandiko dutunze ibitabo byuzuyemo umucyo ijambo ry'Imana ryatanze uvuye ku Mana reka nkubwire ushobora kubona abantu wenda ku ruhimbi kuri buri masabato yose bashishikariza urabona ko no mu nyandiko itorero iri kwandika cyane nta nyandiko nimwe ivuga ati nyabuna turi mu bihe by'indwara z'ibyorezo nimukoreshe buno buryo mukoreshe uburyo bunobo mukoreshe ibi n'ibi mwifasha mwongera ubudahangarwa bwanyu ahubwo intambara iri mu binyamakuru intambara iri mu rusengero nukubwati ni mugende mujye kwikingiza yego nugize icyo bivugaho ubona arahushura akavuga ati hari uburyo Imana yatanze buri mu bitabo abantu bashobora gukoresha kandi bwiza ariko agahita yora abantu mu kindi cyerekezo aho yagashinze umusumari hahandi kubyo Imana yagenje gute yatanze kubyo Imana yatanze aho bagahita yora abantu atari kuyo hakozwe ibingibi nibwo ibi bintu bitanga iki nibwo ibintu bitanga umusaruro ugasanga ko mu byukuri ni gap ni ugutsindwa guhari kandi abantu bakeneye kongera gushinga hagati bakongera bakihana binyuze mu kwanga urukingo kwa bamwe bazakurirwaho ubufasha ku bigendanye no kwivuza mbese bizabagendekera ute nibarwara izindi ndwara mbese isi ntiyari ikeneye kubona ko dufite uburyo bwiza bwo guhangana n'indwara buruta urukingo no kwikingiza iyo abisirayeli baramuka bumviye amabwiriza bahawe maze bagakoresha amahirwe bafite baba barahindutse icyigisho cy'ubuzima no gukungahara abatuye isi bose bagombaga kwigiraho iyo ubwo bwoko buramuka bugize imibereho ikurikije umugambi w'Imana uwa bwararinzwe indwara zashegeshe ibindi bihugu mbese Imana yari kuturinda indwara zashegeshe ibindi bihugu n'andi madini n'abandi bantu bose ariko izi ndwara zikarindwa umudivantisi umunsi wa karindwi bitewe n'uko twubashye amabwiriza agendanye n'iby'ubuzima Imana yaduhaye cyane
ibi nibyo turi gusoma ko Imana yari kubikora baba bararushije abandi bantu bose kugira imbaraga z'umubiri n'imbaraga z'ubwenge reka mbabwire biratangaje kubona abantu batizera ikibazo kigendanye n'iby'ubuzima ari bo bari gukomokwaho igisubizo mu gice gisubizo kidashobora kuva ku bantu b'Imana ubundi muri isa tugeze mu ntaje Imana yegeze yiringira abantu muri iyo cyose ikibazo cyabaga kiriho igisubizo ntabwo cyabaga ku bapagani ntabwo cyabaga ku bantu batizera igisubizo cyagombaga kuva ku bantu bubaha Imana ariko nimba abantu bubaha Imana abo bantu akaba aribo batekerezwagaho yuko mu by'ukuri aribo bazaba inkomoko y'igisubizo ahubwo nabo bategereje ubufasha buvuye ahandi hantu ibyo byakitwa iki gutsindwa ibyo byitwa gutsindwa kubera yuko iyo dusomye mu gitabo cya Yesaya igice cya 30 reka dusome aya magambo kugira ngo iri somo ryumvikane neza Yesaya igice cya 30 hari amagambo avuga ngo kwiringira abisi nta mumaro abana b'abagome bazabona ishyano ni ku Uwiteka avuga bagisha abandi inama batari nge bakifatanya n'abandi baretse umwuka wanjye kugira ngo bongere icyaha ku kindi abahagurukira kujya muri Egiputa batangishije inama kugira ngo bisunge imbaraga za Farawo bakiringira igicucu cya Egiputa mbese abantu bagakure kugisha Uwiteka inama cyane nuko izo mbaraga za Farawo zizabako zisoni no kwiringira igicucu cya Egiputa kuzababera ikimwaro kuko abatware babo bari sowani n'umwa zabo zikaba zigeze ihanesi bose bazakorwa n'isoni kuko bazasanga ari abantu batabasha kubagira umumaro ntibabarengere kandi nta kamaro ahubwo ari aho kubakoza isoni no kubatukisha abantu ahanini biringiye abantu muri iyi minsi batukisha izina ry'Imana buri hari n'ikintu muri iyi minsi nyine ugenda wumva kumva giteye agahinda aho abantu b'isi baba bavuga bati ntabwo nabura kwikingiza n'abadive n'abadive babikoze abadive barikingije so ugasanga rero ko mu by'ukuri Imana yari itegereje ko abantu bahinduka umucyo w'isi ariko byagenze bite kugira ngo wa mucyo uhinduke umwijima ni ikintu gikomeye ufite umuvandimwe udukurikiye ukwiriye gutekerezaho cyane dukomeje kubwira abantu yuko hari ikintu gikomeye cyane abadivantisi umunsi wa karindwi birengagije kandi icyo kintu ni ikintu Imana yakoze kera na mbere yuko izi ndwara ziza z'ibyorezo rero mu rwego rwo kugira ngo iki cyigisho kirusheho kumvikana neza tugiye kurebera hamwe uburyo Yesu ibihamya Yesu dusoma amagambo abarika muri Yohana igice cya 5 umurongo wa 31 kugeza 35 amagambo avuga ngo nakwihamya ubwanjye guhamya kwanjye ni kuba ari ukuri ahubwo hariho undi umpamya nanjye nzi yuko ibyo amamya ari by'ukuri Yesu aravuga ngo si njyewe wihamya hari undi muntu umpamya none nimba Imana ariyo ihamya Yesu imuhamya ute mwatumye kuri Yohana nawe yahamije ukuri icyakora sinishingikirije ku buhamya bw'umuntu ahubwo mbivugiye kugira ngo mukizwe uwo yari itabaza ryaka rimurika namwe mwamaze igihe gito mwishimira umucyo we ariko mfite ibihamya biruta ibya Yohana ariko mfite ibimpamya biruta ibya Yohana mu by'ukuri ngare umurimo ukomeye cyane wo guhamya Yesu Yohana yakoreye kuri Yorodani rero kuntu ubuhanuzi bwari bwarahanuye yuko Yohana azahinduka integuza ya Yesu aje ku nshuro ya mbere rero kuntu Yohana yahamirije abantu yuko Yesu ari we Mesiya rero kuntu ubuhamya bwa Yohana bwatumye imbaga y'abantu benshi cyane bakira Mesiya
ariko igitangaje n'amagambo Yesu avuze nuko Yesu asobanuye yuko nubwo Yohana yamuhamije afite ibindi bihamya biruta ibya Yohana. Reka tubirebe, dukomeze dusome. Kuko imirimo ibyo bihamya ni iki? Ni imirimo Data yampaye ngo nyisohoze. Iyo mirimo nkora ariyo impamya ubwayo yuko Data ari we wantumye. Nta yindi bihamya Yesu yari afite bihamya ko yatumwe n'Imana uretse imirimo akora. Kandi iyo mirimo Yesu yakoraga yaramuhamyaga kurenza uko Yohana yagize ute yamuhamije. Iyo mirimo rero nta yindi, ni imirimo y'ivugabutumwa rishingiye ku buvuzi. Ni buri gihe cyose Yesu uyu murimo w'ivugabutumwa rishingiye ku buvuzi tugenda kubisoma yari isanga n'ingoyi ku murimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza Yesu yakoze. Ntiyageze abitandukanya. Niyo mpamvu Yesu yageze ku nsinzi agatsinda. Ngatekereza nk'ukuntu Satani yari yarateje indwara zitandukanye. Rero ukuntu Satani yari yarateje indwara z'amoko atandukanye, ngizo indwara z'ibibembe zitavurwaga, ngaba abantu yahitamishije, ngaba abantu umugore wavaga adakamye, ibiragi, ngaho ibiragi, ibirema, abantu batumva. Iyo Yesu ataza kugira iyi medical missionary work, ni iki yari gukora? Nta na kimwe. Iyo Yesu ataza kugira uyu murimo w'ivugabutumwa rishingiye ku buvuzi, nta kintu na kimwe aba yarakoze. Reka dusome. Uwifuzwa ibihe byose, page 236, hari amagambo avuga ngo Yesu ubwo yakoraga umurimo we yibandaga cyane ku gukiza abarwayi kurusha kubwiriza. Ibitangaza yakoraga byahamyaga amagambo yigishaga yuko ataje kurimbura ahubwo yaje gukiza. Gukiranuka kwe kwamurangazaga imbere, maze ubwiza bw'Imana bukamuherekeza. Kandi aho yagendaga hose, inkuru zo kugira neza kwe zamubanzirizaga imbere. Aho yanyuraga hose, abagira impuhwe nawe bishimiraga ubuzima bushya kandi bakimenyereza kugendera mu mbaraga zabo nshya. Uhereye igihe abaho bangiye kumwakira, uyu ni Yesu Nazareti. Inyigisho ze n'ibitangaza yakoraga byari byaramamaye mu gihugu cyose. Ubwo rero nta muntu wari kubasha guhakana ko afite imbaraga isumbi ya kimuntu. Yego. Ibi nibyo bihamya isi yari dukeneyeho nk'abadivantisi umunsi wa karindwi isaha. Ntabwo amagambo ahagije. Ntabwo kuvuga ko itorero ryasigaye ibyo ngibyo bihagije. Ntabwo bivuze ngo turi itorero ryasigaye ari ibintu bihagije. Muri statement mbo ntabwo ari statement, ni itangazo ryashyizwe ahagaragara n'inteko nkuru rusange muri 2020 bavuga ku by'indwara ya corona ndetse n'urukingo. Ngira ngo wenda bagiye bakurikira, bagiye babona iryo tangazo ya article igenda ikwirakwizwa hirya no hino, ndetse n'abayobozi benshi muri General Conference harimo Teddy Wilson n'abandi bagiye babishyira ku nkuta zabo za Facebook cyangwa na Twitter. Barimo berekana ko abantu bakeneye kwikingiza kugira ngo itorero rikomeze rigire amahirwe yo kubabwiriza ubutumwa. Ngo hari abanyabyaha benshi bari mu isi, bityo kugira ngo inkuru nziza ikomeze ibagereho bakeneye kwikingiza bakarokora ubuzima bwabo, kugira ngo itorero rikore baricinga ribagereho ribabwirize. Ariko kwibaza mu gihe nk'iki, nibwo butumwa bwagakwiye kuba buri gutanga. Iyi niyo health message ni twahawe nk'abadivantisi umunsi wa karindwi, mu gihe tunasoma yuko mu nyandiko ze nawe turetse ko nabo bamubeshyeye amaze imyaka 16 apfuye. Robinson atanga igisubizo ku kibazo yari yabajijwe kibigendanye nawe nawe ati n'urukingo. Robinson ubwe niwe wiyandikiye yuko nta butumwa na buke ena utegeze yandika, nta n'ahantu yageze abivuga ku bintu bigendanye n'iby'urukingo. Ibyo Robinson avuga ni amateka y'ibyo yumvise kuri nawe itavuga ati icyo nzi cyo nuko yikingije akabwira na bagenzi be kwikingiza. Ariko mu by'ukuri ntabwo
nawe uti nk'umuhanuzi wa ugendereye kungura itorero yagakwiriye kuba yarabisobanuye kiza kubona ku rukingo ari ikintu cy'ingenzi. Kandi nyuma yaho icyamagana 924 abantu bakunda gukwitana bino byigisho bazabona yuko icyamagana 924 hari indi nyandiko ya William C. White umuhungu wa Ina White yasobanuraga mu by'ukuri uburyo Ina White yabonaga urukingo nk'ikintu giteje akaga. Ariko ikibabaje ni uburyo batinda ku magambo ya Robinson ntiyagira ikintu bavuga ku magambo ya William C. White, ahubwo ugasanga turatinda ku magambo yo kudutsindishiriza gusa. Ikindi kintu giteje akaga ndetse kinababaje ni gute Ina White ubwe mu nyandiko ze zose ntahantu na hamwe ashishikariza abadivantisi umunsi wa karindwi cyangwa undi muntu ari we wese gukoresha imiti y'uburozi, aho barayirwanya akanayamagana avuga ngo ibyo bintu bikwiye gukandagira mu mavuriro ya kugeza ubwo yaravuze ngo hariho uburyo bwinshi bwo kuvura indwara ariko uburyo Imana yemera ni bumwe gusa. Yasobanuye akaga k'ubuvuzi k'imiti ikorwa mu nganda icyo bita drugs twakunze kubyigisha bya allopathic medicine, uburyo bukoresha imiti ikorwa mu nganda bavura uburwayi. Ari naho yagiye asobanura inkomoko yabyo n'akaga kabyo. Yagaragaje ko ibi bintu bikomoka bifite inkomoko kuri Freemasonry, ndetse anagaragaza yuko ibi bintu bidakwiye kwinjizwa mu mubiri w'umuntu, ahubwo abantu bakwiriye gukoresha uburyo bworoheje bwo kuvura bushingiye ku mategeko umunani. Ariko nk'uko twabivuze ni uburyo ibi bintu bidashobora kwigishwa muri iyi minsi. Wenda reka twe no gutinda muri ibi cyane kuko ibingibi tuba twaragize igihe gihagije cyo kubivuga. Hari ibyisho byakozwe amateka ku mateka y'ibi bintu, abapioniyeri n'abahiti ndetse n'ibijyanye no kwikingiza, ndumva icyo cyigisho cyarakozwe. Ahubwo abantu twabashishikariza kugira ngo bige ibyigisho mu by'ukuri, kuko niba turi muri crisis uku niko gukuri gukeneye isi ikeneye uyu munsi. Kandi kugira ubujiji kuri iyi ngingo biragaragara ko bigiye guhindukira umuntu wese ibuye risitaza. Uhereye igihe abangiye kumwakira ni Yesu Nazareti, inyigisho ze n'ibitangaza yakoraga byari byaramabaye mu gihugu cyose. Ubwo rero nta muntu wari kubasha guhakana ko yari afite imbaraga isumba iya kimuntu. Abatuye Nazareti bari bazi ko yagendaga akora ibyiza kandi akiza indwara abantu bose bari munsi y'igitugu cya Satani. Hafi yabo hari ibirori wasangaga mu mazu yabyo hatumvikanamo kumihishwa n'uburwayi kubera ko yari yaranyuzemo akiza abarwayi bayarimo. Uyu ni we murimo Imana yari dukeneye ko tugira. Ahantu umudivantise ari ntihabe hari ikintu cyitwa gutakishwa n'uburwayi bitewe n'uko umudivantise w'umunsi wa karindwi wagize ute arahari. Imbabazi zagaragariraga muri buri gikorwa yakoraga mu mibereho ye zahamyaga ko yasizwe n'Imana. Ibi ni byo bihamya Yesu. Reka turebe wenda ni inshamake y'ibyahamyaga Yesu n'uburyo Yesu n'umurimo w'ivugabutumwa rishingiye ku buvuzi tugiye kureba ku ruhande rw'intumwa. Ahamagara abigishwa be 12 abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni no gukiza indwara zose n'ubumuga bwose. Aravuga ati mbere y'uko mbatumye agihamagara abigishwa be abatumye bwa mbere yagombaga kubatumwa bafite ubutumwa bwa health message, ubutumwa buvuga iby'ubuzima. Niyo mpamvu ubutumwa bwiza n'ubutumwa buvuga iby'ubuzima ubundi bihora ari isanga n'ingoyi ntibijya bitandukanywa. Uyu ni umurimo utagutandukanywa. Niyo mpamvu Yesu ntabwo yari gutuma abigishwa atabahaye ubushobozi bwo kumenya kuvura indwara no kuzikiza. Nimugende mwigisha muti ubwami bwo mu ijuru buri hafi, mukiza abarwayi, muzura abapfuye, mukiza ababembe, mwirukana abadayimoni, mwaherewe ubusa namwe mugiye mutangira ubundi. Kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi, bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye, bazavuga indimi nshya, bazafata inzoka, kandi nibanywa ikintu cyose cyica ntacyo kizabatwara na hato, bazarambika ibiganza ku barwayi bakire. Yesu asoje umurimo we nk'uko akiwutangira, atoranya abigishwa 12 nyuma yaho agatoranya 70. Yababwiye kujya kubwiriza ubutumwa bwiza
ariko bagombaga kujyana n'umurimo w'uvuga ubutumwa rishingiye ku buvuzi agiye mu ijuru umurimo wasoje kuri isi Yesu yongeye kubabwira yuko bakwiriye gukora uyu murimo w'uvuga ubutumwa rishingiye ku buvuzi Yesu niyo yabishyiraga imbaraga kandi abigishwa bagombaga kubishyiraho iki imbaraga binyuze mu mpano ya Mwuka Muziranenge abigishwa bagombaga guhabwa imbaraga idasanzwe ubuhamya bwabo bwagombaga gushimangirwa n'ibimenyetso n'ibitangaza ibyo bitangaza ntibyagombaga gukorwa n'intumwa gusa ahubwo n'abakiraga ubutumwa bwabo Yesu yaravuze ati bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye bazavuga indimi nshya bazafata inzoka kandi nibanywa ikintu cyica ntacyo kizabatwara na hato bazarambika ibiganza ku barwayi bakire muri icyo gihe kuroga byarakorwaga cyane abantu babi ntibaburaga gukoresha ubu buryo bikiza abo babonaga ko ari inkomyi mu migambi yabo Yesu yarazi ko ubuzima bw'abigishwa be bwashoboraga guhura n'iyo ngorane mbese nimba Yesu yarazi neza yuko ubuzima bw'abigishwa be buzahura n'iyi ngorane akabyitegura ingorane itarabaho none muri iki gihe cy'indwara z'ibyorezo Imana ntiyarizi yuko ubuzima bw'abantu bayo buzahura n'izi ngorane cyane ndajya nkubwira ngo yabyiteguye hakiri kare itanga ubutumwa bugendanye n'iby'ubuzima Yesu yarazi ko ubuzima bw'abigishwa be bwashoboraga guhura n'iyo ngorane abenshi batekerezaga ko ari umurimo w'Imana bari gukora igihe bicaga abahamya ba Yesu niyo mpamvu yabasezeraniye kuzarindwa akakaga yego tukomeze dusome abigishwa bagombaga kuba bafite imbaraga nk'izo Yesu yari afite zo gukiza indwara z'amoko yose n'ibyorezo by'uburyo bwose mu bantu aya magambo aramejeje cyane abigishwa ba Yesu bagombaga kuba bafite imbaraga nk'izo Yesu yari afite zo gukiza indwara z'amoko yose n'ibyorezo by'uburyo bwose mu bantu amagambo tuyasoma mu bifuzwe byose page 558 natwe rero twagakwiriye kuba nimba twaratumwe n'Imana kuko nta bindi bihamya bizaranga abantu muri iyi minsi yanyu n'umurimo w'ivuga ubutumwa rushingiye ku buvuzi abantu nubwo babwiriza iki uyu murimo barawirengagije ntibizabura gutsindwa ivuga ubutumwa ryabo ntibizabura kurangira ritsinzwe kandi Yesu buri abantu bamuhamije nibabandi yaragiriye neza binyuze muri wa murimo wo kubakiza yabakoreye kuko ngo abantu benshi amaso yabo bambanitse mu gitabo cyifuzwe ibihe byo ngo amaso yabo nubwa mbere yarabashije kureba uwo yabonye bwa mbere ni Kristo benshi amatwi yabo akigira ubushobozi bwa mbere bwo kumva izina bumvise ni rya Yesu ni izina rya Kristo abandi bakigira ubushobozi bwo kuvuga bwa mbere izina bavuze ni rya Yesu ijambo bavuze ni Yesu bityo kubwo kugirirwa neza na Kristo binyuze muri uwo murimo Yesu yakoze byatanze imbaraga ku murimo we ku buryo aba bantu aribo basigaye ari abigishwa ba Kristo badashobora kunyeganyizwa bahamya ngo uyu koko ni umwana w'Imana amen bityo iki natwe ni cyo gikwiye kuba ikimenyetso koko cy'umurimo dukora hari amagambo wenda ntabwo twashyize hano ngo tuyagaragariza abantu ariko mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze avuga ngo ubwo amarembo y'ikuzima atahangaye itorero tugomba kwitega ko hagomba ko page 24 tugomba kwitega ko hagomba ko kongera kwigaragaza kw'impano z'amwuka nk'uko byari bimeze mu itorero rya mbere ry'intumwa kandi ibyo bintu ngo nibyo bishobora gutuma itorero rihinduka umucyo w'isi aho kuba umwijima amen kandi izo mpano z'Imana ntabwo yiteguye kuzitanga kandi yarazitanze mu ijambo ryayo cyane none ikibazo aho ngaho tumaze kureba abigishwa bagombaga kuba bafite imbaraga nk'izo Yesu yari afite zo gukiza indwara z'amoko yose n'ibyorezo by'uburyo bwose mu bantu none ikibazo abadivantisi umunsi wa karindwi si twebwe twagakwiriye kuba dufite umuti ku ndwara z'ibyorezo n'indwara zose cyane ni twebwe mu gukiza ibyorezo by'umubiri mu izina rye abigishwa bari kuba banahamya imbaraga ya Yesu ikiza imitima mu by'ukuri ni na kimana yashakaga yuko dukora
yuko binyuze mu gukiza imibiri y'abantu Imana ihamya yuko ifite n'ubushobozi bwo gukiza iki imitima ariko mwisi ya kera urabizi bya Simoni Magusi nawe yari afite ivuga butumwa rishingiye ku buvuzi bwo gukiza ariko yari maji yari umumaji ariko none se kuki ubwoko bw'Imana budashobora gutekereza uburyo Satani ashobora gukoresha bagashaka yuko abizera n'abatizera babahuriza hamwe mu murimo w'ubuvuzi kandi twakunze kugenda tubisoma mu bihamya yuko mu byukuri atari umugambi w'Imana yuko umurimo w'ivugabutumwa ubwoko bwayo bwifatanya n'abatizera mu murimo w'ubuvuzi igihe umukiza yavugaga ati mugende mwigisha amahanga yose yanavuze ati ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye bazavuga indimi nshya bazafata inzoka kandi nibanywa ikintu kisha ntacyo kizabatwara na hato bazarambika ibiganza ku barwayi bakira isezerano ni rigari cyane nk'inshingano imana zose siko zawe buri mwizera mwukagabira umuntu wese uko ashaka nyamara impano za mwuka zasezeraniwe buri mwizera hakurikijwe ubukene bwe mu murimo w'umwami na n'ubu iryo sezerano riracyafite imbaraga kandi ni iryo kwiringirwa nk'uko ryari riri mu gihe cy'intumwa iri sezerano riracyafite imbaraga na n'ubu abantu benshi cyane batekereza yuko muri iki gihe dusohoyemo hari abantu runaka bagomba guharirwa ibi bintu ariko twabonye yuko nubwo buri muntu wese ahabwa impano yihariye ku ya mugenzi we ariko bi Imana itanga impano binatewe n'ibihe abantu bagize ute barimo reka dufate urugero bitewe n'ibihe abari barimo nuko intumwa zose zahawe kuvuga indimi Rite ni bebe bari bageze ute bari bari ku Yerusalemu tugira ko ngo hari hateraniye abantu iki gihe mu mahanga yose buri mudivantiste wese agomba kuba umuganga iki gihe buri mudivantiste wese Imana yiteguye guhereza buri muntu wese ubishakiye impano yo kuvura bidashingiye ku kwiga mu ishuri ahubwo bishingiye ku nyota n'ubushake umuntu ageze ute afite na n'ubu iryo sezerano ricyafite imbaraga kandi n'iryo kwiringirwa nk'uko ryari riri mu gihe cy'intumwa ibi bimenyetso bizaguma n'abizera aya ni amahirwe y'abana b'Imana kandi kwizera kwagombye gukomera muri byose kuko kwashyizweho ikimenyetso cyako amen bazarambika ibiganza ku barwayi bakire iyi ni inzu ngari yuzuye uburwayi ariko Kristo yaje gukiza abarwayi no gutangariza imbohe za Satani ko zibohowe muri we yari ubuzima buzira umuze n'imbaraga yahaye ubugingo bwe abarwayi abababazwa n'abatwarwa n'abadayimoni nta n'umwe waje ashaka imbaraga y'ikiza yirukanye yari azi ko abamutakambira ngo abafashe babaga bafite uburwayi nyamara ntiyanze kubakiza maze igihe ukuri kwa Yesu kwinjiraga muri iyo mitima ikennye yemezwaga icyaha maze abenshi bagakira indwara y'ibyamwuka ndetse n'indwara z'umubiri na n'ubu ubutumwa bwiza buracyafite iyo mbaraga none se ntidukwiriye guhamiriza abantu iby'iyo mirimo Kristo yumva iminyo y'ubabazwa wese igihe imyuka mibi yangiza ishusho y'umuntu Kristo arabyumva igihe umuntu atenerutse Kristo yumva uwo mubabaro nyamara kandi na n'uyu munsi Kristo ashaka gukiza abarwayi nk'uko yabikoze akiri kuri isi abagaragu ba Kristo nibo bamuhagarariye kandi ni imiyoboro y'umurimo we Kristo yifuza kubakoresherezamo imbaraga y'ikiza mbese abagaragu muri iyi minsi b'Imana biyitirira ngo ni abagaragu b'Imana bamuhagarariye bahagarariye Kristo cyangwa bahagarariye Satani ikibazo buri wese yakwibaza ku giti cye Kristo yabaye umuyobozi n'umwigisha wa Kristo wa Isiraheli Kristo yabaye umuyobozi n'umwigisha wa Isiraheli ya kera kandi abigisha ko amagara mazima ari ingororano yo kumvira amategeko y'Imana umuvuzi ukomeye yakijije abantu muri Palestina yari yaravuganiye n'ishyanga rye mu nkingi y'igicu ababwira ibyo bagomba gukora n'ibyo Imana yagombaga kubakorera yari yarababwiye ati nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe ugakora ibitunganye mu maso yayo ukumvira amategeko yayo ukitondera ibyo yategetse byose nta ndwara nzaguteza mu zo nateje Abanyegiputa kuko ari njye Uwiteka ugukiza indwara Kristo yahaye Isirayeli amabwiriza asobanutse arebana n'uko bagombaga kubaho kandi aranabizeza ati Uwiteka azagukuraho indwara zose igihe buzuzaga ibyo basabwa iryo sezerano ryarabasohorezwaga
nta munyantege nke n'umwe wari mu miryango yabo. Ibyo ni icyigisho kuri twe. Hari amabwiriza akwiye kwitonderwa n'abantu bose bifuza kugira amagara mazima. Abantu bose bari bakwiriye kumenya ayo mabwiriza. Mbese bari bakwiye kumenya ayo mabwiriza. Abantu bose bifuza kugira amagara mazima. Umukiza ntanezezwa n'ubujiji ku birebana n'amategeko ye, yaba ay'iby'umwuka cyangwa yaba ay'umubiri cyangwa ay'iby'umwuka. Dukwiriye gukorana n'Imana kugira ngo twongere twubake ubuzima buzira umuze bw'umubiri n'umutima. Ntabwo Imana inezezwa n'ubujiji. N'ubujiji abantu bagomba kwiga bagasobanukirwa mu gihe hariho amahirwe. Ikibazo rero uyu munsi ni uko abantu bari kwitiranya ibi bintu. Kugira ubumenyi bw'iby'umwuka ni kimwe, ariko nanone n'iby'ubuzima. N'iby'ubuzima nacyo ni ikindi. Ni ikindi abantu bagomba kwiga. Nta ruhande rumwe rugomba kuzamuka ngo rusumbe urundi, ahubwo ni ibintu bigomba kugendana bikagendana. Kimwe ntigisiga ikindi. Nanone kandi twakagombye kwigisha abantu uburyo bwo kurinda ubuzima no kugira amagara mazima. Ku barwayi twagombye gukoresha uburyo Imana yashyize mu byaremwe, kandi tukareka ushobora kuvugura imitima wenyine. Ni umurimo wacu gutwara abarwayi n'ababazwa mu maboko yo kwizera tukabashyira Kristo. Dukwiriye kubigisha kwizera umuvuzi mukuru. Dukwiriye kwishingikiriza ku isezerano rye, kandi tugasengera kugaragazwa k'ubushobozi bwe. Ishingiro nyaryo ry'ubutumwa bwiza ni ugusubizwamo intege, kandi Umukiza aradusaba kumenyesha abarwayi, abihebye n'abarushye kwiringira imbaraga se. Imbaraga y'urukundo yari mu bikorwa byose bya Kristo byo gukiza, kandi binyuze gusa mu gusangira urwo rukundo mu kwizera, dushobora kuba ibikoresho by'umurimo we. Niba twirengagiza kwifatanya na Kristo mu isano mvajuru. Isano mvajuru ni iki? Ibihamya Yesu bigaragaza ko umurimo akora yatumwe n'Imana ari intumwa y'ijuru ni iki? Umurimo w'ivuga butumwa rishingiye ku iki? Ku buvuzi. Umurimo w'imbaraga itanga ubugingo ntushobora kudusohokamo ari amasoko y'ibyiza ku bantu. Buriya iyobokamana tujya turishingiye ku marangamutima y'uko twiyumva. Ariko umuntu wese wirengagiza ibi bintu hari akaga gateye ubwoba. Gusengera abarwayi. Inshuro nyinshi tujya dutekereza yuko mu gihe cyo gusengera abarwayi nta zindi nshingano tuba dusabwa kuzuza, ahubwo tugomba gusenga kuko nyine kandi Imana ikabikora kuko tuyisabye kubikora. Niko twatangiye tubibona. Ariko twabonye ko Imana itazakora igitangaza cyo gukiza abantu indwara zabo. Hari igihe umuntu nyine aba yumva ibyo bintu abyizeye kuko Imana yabivuze mu ijambo ryayo ngo umuntu narwara atumira abakuru b'itorero baze bamusanze bamurambike ibiganza. Akumva ko ibyo bintu mu by'ukuri Imana bihagije kugira ngo Imana ikize uwo muntu. Reka dusome. Kugira ngo tubashe kwezwa no gukomeza kubonera, twebwe abadivantisi umunsi wa karindwi tugomba kugira mwuka muziranenge mu mitima yacu no mu ngo zacu. Uhoraho yampaye umucyo anyereka ko igihe abisirayeli b'iki gihe bazaba bicishe bugufi imbere y'Imana bakiyeza imyanda yose yahumanyije insengero z'imitima yabo, Uhoraho azumva amasengesho basabira abarwayi maze abahera umugisha mu gukoresha imiti Imana yabahaye ngo ibakize indwara. Ntabwo ari imiti yose ibonetse. Ni imiti Imana yagize ute? Yatanze. Yabahaye. Igihe umuntu azakoresha kwizera agakora uko ashoboye ngo arwanye indwara, akoresheje uburyo bworoshye bwo kwivuza Imana yamuhaye, uwo muhati w'Imana izagira ute? Izawuhira. Nabonye ko impamvu y'ingenzi ituma Imana itumva amasengesho abagaragu bayo basenga basabira abarwayi bari muri twe ari uko batayihesha icyubahiro mu byo bakora igihe bica amategeko yayo agenga ubuzima. Inshuro nyinshi abantu bashaka kwica amategeko agenga ubuzima, abantu bakarya uko bashaka. Benshi babaho nk'ingamiya muri ya mvugo twakoresheje mu cyigisho cy'ubushize, nk'uko bigaragara no mu gitabo cy'abarewe igice cya 11. Uburyo guhumanya umubiri birangira mu by'ukuri tugize umubiri uhumanye cyane nk'uko ingamiya bimeze yo mu butayu kubera kwirengagiza kunywa amazi. N'andi mabwiriza agendanye n'iby'ubuzima. Abantu muri iyi minsi bari gufata imyanzuro ngo ntituzikingiza, ariko aracyari i Kigali ahora yambaye agapfukamunwa.
umunsi agatangira mu gitondo akageza nimugoro adashobora kwinjiza umwuka mwiza ntashobora kwinjiza umwuka mwiza mu mubiri umwuka w'uhora mwaside virusi zizahagera zimugenza ute urusaku ruhungabanye intekerezo ze ariko mu maranga mutima yumva yuko mu byukuri cyo cyemezo imana izagihira mu gihe ari kwica nandi mategeko agenga ubuzima ntari ahantu ashobora kubona umwuka mwiza ngo awuhumeke Niho babarira ibyo wakirandiwemo byose agakiza indwara zawe zose agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo akakwandika imbabazi no kugirwa neza nk'ikamba Imana nikiza indwara zacu nta muganga ubikora ntabwo ari CDC ntabwo ari umuryango w'abibumbye umuganga ukiza indwara zacu ni Uwiteka kandi yatanze amabwiriza ahagije yo kugira ngo tuyakoreshe maze ndwara tugira ute tuzikira ikiganza kiburyo kifashishwa mu gukingura imiryango aho umubiri ubasha kwinjirira uno niwe mugabane umurimo w'ivuga butumwa rishingiye ku buvuzi ugomba gukora no gutegura mu buryo bwa gutsinzira yo kwakira ukuri kugenewe iki gihe umubiri utagira ikiganza ntacyo bumaze muguha icyubahiro umubiri icyubahiro kandi gikwiriye guhabwa ibiganza biwunganira aribo bakozi bafite akamaro kangana gatyo ku buryo bitariho umubiri ntacyo wakora bityo rero umubiri utita ku kiganza cy'iburyo ukanga ubufasha bwacyo nta kintu na kimwe ushobora kugeraho aha niho hantu ho gutsindwa kwa badivantisi umunsi wa kare aya magambo akaba ari mu gitabo Medical Ministry umurimo w'ubuvuzi page 238 numunani dusoza ara amagambo nifuje yuko dusoma muri iki gitabo cy'umurimo w'ivuga butumwa amagambo asoza iki cyigisho igitabo kitwivuga butumwa ivuga butumwa page 398 umuyobozi wanjye yambwiye ko abantu bizera kuri badakwiriye gukurikiza amabwiriza y'ivugurura n'ubugorozi mu by'ubuzima gusa ahubwo ko banakwiriye kubyigisha abandi bashimikiriye kuko iyo gahunda izaba uburyo ukuri gushobora kwigishirizwamo kukagera mu ntekerezo z'abatizera bazatekerezaga ko niba dufite ibitekerezo byiza bimeze bityo mu byerekeye ubuzima buzira umuze no kwirinda mu myizerere yacu y'iby'idini hagomba kubamo ikintu gifite agaciro ko kugenzuranwa ubushishozi mu byukuri iki ni kisi yari ikeneye nuko isi icyo yari ikeneye ni ukubona abahanga bafite ubumenyi buhambaye ku bijyanye n'iby'ubuzima maze bakavuga ati nimba abantu mu by'ubuzima bafite ubu bumenyi bungana gutyo n'ubuhanga nk'ubu birashoboka yuko no mu butumwa bwabo bari kubwiriza harimo ikintu cy'ingenzi ni gutya imbaga y'abantu benshi cyane ku isi bari kwemera ubutumwa bw'abadivantisi umunsi wa karindwi ariko iki gihe ni umubiri wacitse amaboko ntacyo twakora abatuyisi ijambo ry'Imana riravuga ngo itabazi iyo ricanywe rigatwikirizwa intonga aho gushyirwa ku gitereko cyaryo kugira ngo rimurikire abari mu nzu bose mu byukuri iryo tabaza nta kintu riba rigenje gutya nta kintu rimaze rero tumeze nk'abisi turi gukubitika nk'uko abisi bakubititse nyamara Imana nta kitari yarakoze kugira ngo uretse kwibera igisubizo ubwacu tunabera isi igisubizo nituramuka dusubiye inyuma mu bugorozi mu by'ubuzima tuzatakaza imbaraga nyinshi twari dufite zo guhindura abatuzengurutse kwigisha abantu ibyerekeye amahame nyakuri mu by'ubuzima no kwirinda ntibikwiriye kwirengagizwa nk'aho atari ingenzi kubera ko hafi y'imiryango yose ikeneye kwigishwa ibi bintu hafi y'abantu bose bakeneye gukangurwa mu ntekerezo kugira ngo bahinduke bakora iby'ijambo ry'Imana rivuga bakarangwa no kwiyanga kandi bagacisha ukubi n'irari ryo kurya cyangwa kunywa ibyabuzanyijwe igihe ujijuye abantu ku byerekeye amahame y'ivugura mu by'ubuzima uba ukoze ibintu bikomeye mu gutegurira inzira gahunda yo kwigisha abantu ukuri kugenewe iki gihe umuyobozi wanjye yaravuze ati nimwigishe
intekerezo z'abantu zikwiriye kumurikirwa kubera ko imyumvire yabo icuze umwijima. Satani ashobora kubona icyuho kimugeza ku bugingo bw'abantu anyuze mu ipfa ryabo ryangiritse, akabutesha agaciro kandi akabarimbura. Nsoza amagambo ya nyuma. Abantu bamwe ntibasobanukirwa rwose n'akamaro, kuko abamisiyoneri baba abavugabutumwa bifashisha umurimo w'ubuvuzi. Umubwiriza w'ubutumwa bwiza azaba ingirakamaro inshuro ebyiri mu murimo we niba asobanukiwe n'uburyo bwo kuvura indwara. Umubwiriza w'ubutumwa bwiza akaba n'umubwiriza w'ubutumwa wifashisha ubuvuzi. Ushobora kuvura uburwayi bw'umubiri, aba umukozi utanga umusaruro cyane kurusha umubwiriza w'ubutumwa utazi kubikora. Umurimo akora nk'umugabura w'ubutumwa bwiza uba urushijeho kuzura. Buri gihe cyose iyo bitandukanye ibi bintu, uyu murimo aba ari igice. Umurimo w'ivugabutumwa ryifashisha ubuvuzi ntukwiriye gutandukanywa n'umurimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza. Uwiteka yabisobanuye neza ko iyo mirimo yombi igomba komatana nk'uko ukuboko kudatandukana n'umubiri. Igihe hatabaye komatana kw'iyo mirimo yombi, umwe muri yo ntuba wuzuye. Umurimo w'ivugabutumwa rishingiye ku buvuzi ni ubutumwa bwiza bushyizwe mu ngiro. Abantu bakunda amagambo, ariko uyu murimo w'ivugabutumwa rishingiye ku buvuzi ni ugufata ubutumwa bwiza noneho ukabushyira mu bikorwa. Kandi icyo nicyo kizahamya ko abantu bakorana n'Imana. Umusaruro wabyo nicyo kizahamya ko abantu bakorana n'Imana. Nta bindi bihamya bishobora guhamya abantu yuko dukorana n'Imana kandi twahawe ubutumwa n'ijuru uretse umurimo w'ivugabutumwa rishingiye ku buvuzi. Reka dusoze twibaza ibibazo bikurikira. Nk'uko twabitangiye, abantu benshi cyane mu by'ukuri nubwo bari gufata imyanzuro ariko ntabwo basobanukiwe byagutse n'akaga bizabazanira kudafata uru rukingo. Niyo mpamvu mu rwego rwo kugira ngo dutere abantu gutekereza, hano hari ibibazo tugiye kwibaza. Mbese abantu bazi neza ko ikibazo cyo kugura no kugurisha kitazaborohera? Ibi bintu abantu barabizi neza. Mbese abantu bavuye mu mijyi bajya mu byaro aho bashobora kubona ibibatunga babyihingiye mu butaka? Mbese abageze mu cyaro barakoresha utamahirwe n'imigisha Imana yabahaye banafasha bagenzi babo? Mbese murashingira kuki muhitamo aho ujya gutura? Uzasanga yuko abantu benshi cyane bapfa kugenda ngo mvuye mu mujyi ngiye mu cyaro nta gutekereza, naho umuntu agiye ntahatekereje. Mbese uzi ko uzakenera amazi y'isoko atagurwa? Abantu benshi cyane bajya batekereza yuko bapfa kwimuka ngo tuvuye mu mijyi tugiye mu cyaro, ntatekereza ko ku minsi iri imbere n'amazi yawe wasa kuyavoma bizabe bisa nkaho bidashoboka, agomba kubona isoko yaho abona amazi yo kunywa. Ariko si ibyo bintu abantu barabitekereza iyo bagiye kuva mu mijyi bagiye mu cyaro. Mbese uzi ko uzakenera inkwi zo gucana? Mbese uzi ko uzakenera pano soleye nimba kuba bifitiye ubushobozi? Mbese utekereza ko waba ukoze stoke y'ibyo kurya mu gihe ibyo wahinze bitaraboneka no gufasha abagenzi bawe badafite ubushobozi? Irinde kubona mwigendaho nibura mwegerane nk'imiryango ibiri cyangwa itatu. Mbese utekereza ko uzakenera imbuto n'imboga? Mbese ahantu uhisemo kujya si igice kibamo amapfa kandi gikunda kurangwamo indwara cyane harimo na malariya?
ugasanga umuntu afashe icyemezo cyo kuvuga ngiye nkuze country living mvuye mu mijyi ngiye mu cyaro ariko ahantu agiye ni mu isoko y'indwara mundiri ni mundiri y'indwara hari ibice ugendenye ugendanye na klima ibiri ahantu hari ibice biba mu burwayi kurenza ibindi cyane ariko ugasanga umuntu afashe icyemezo ngiye ahangaha aho ahantu hari indwara zikomeye cyane harimo na za malaria kandi ibyo bintu bifite amakuru kandi bizakuzahaza utagiye uburenganzira bwo niba urinjije mu kwivuza ukaburi ufashe icyemezo cyo kujya ahantu nkaho utekereza iki kubigeranye n'ubuzima bwawe kuzajya uhora urwara mbese muhisemo ahantu hakonje nk'ibice birimo nieje by'umwihariko mu Burayi cyangwa Canada reka mbabwire kimwe mu bintu numvise wenda uretse ko Imana izagira uko ibigenza mu buryo bwayo ariko abantu bagiye bahungira mu by'ukuri ahantu bazi neza yuko Leta itabafashije ubukonje bwa bice kandi nyamara bafite ubushobozi n'uburyo bwo kuba bahungira bajya ahandi hatari ibyo bibazo wende country living abantu bari gukora Yesu yarasobanuye ngo Yesu yavuze ngo nimusenge kugira ngo guhunga kwanyu kutazaba mu mezi y'imbeho kuki atavuze ati nimusenge imbeho nzayibakiza maze muhunge ahubwo ati mwebe nimusenge guhunga kwanyu kwe kuzaba mu mezi y'iki y'imbeho y'imbeho no ku munsi w'isabato niba Yesu yaratinye ko imbeho izica abantu n'abandi imbeho izabica tureke kwishuka hari ibintu y'Imana ibitazakoramo ibitangaza ngo hari ibintu n'ibindi bintu bishobora kuba byakorwa uyu munsi ukabishobora witegereza ko Imana izabigukorera nawe ubwawe wabishobora none si Imana izahungira Imana ishobora kugufasha ukava aho hantu ukajya ahandi ariko si Imana izaguhungira si Imana izaguterura ngo ikujyane biri mu nshingano zo gufata umwanzuro ukavuga ati ngiye ahantu aha n'aha n'aha mbese mwize ubuhanga bwo gukoresha uburyo karemano bwo kuboneza urubyaro niba ubana n'uwo mwashakanye muhunze muvuye mu mijyi mugiye mu cyaro kandi kumwe n'umugabo uri umugore reka nkubwire kimwe mu bintu kizabuza abantu amahoro no kwishima ni ugusama inda zitateguwe kubona mubyaye umwana mutegeze mubishyira mu gateganyo ngo munabitegure muri iyi minsi yo kwiruka muva hamujya ahandi ibyo ni ikintu kizajya kibaho kikabuza amahoro abakristo benshi ariko mu bigendanye n'iby'ubuzima ubundi bino bintu twagakwiriye kuba tubifite amakuru ahagije ukaba uri umugabo uzi igihe umugore wawe ashobora gusamiramo ayo matariki ubizi umugore nawe abizi maze tugasenga Imana cyane abantu bashatse Imana ikaduha kwifata kuko nta yindi ntwaro dufite mu biganza niko bimeze Imana ikadushoboza kwifata kuko nta bundi buryo nta yindi ntwaro kandi ku bw'ubuntu bw'Imana icyo kintu nk'icyo Imana iba yiteguye kugikorera abantu bayo cyane rwose ukumva umuntu ugihawe nk'imbaraga uragishoboye nubwo kuri benshi ari ikintu ubona yuko kiba cyarananiranye ni ikintu gikomeye ariko ubuntu bw'Imana nyine nibwo bubasha ubuntu bw'Imana burashoboka none se reka nze nkubaze ubundi ibintu byose nasanze ari mu mutwe ibintu byose ni mu bwonko iyo ibintu wabishyize mu bwonko nyine bigenda nk'uko biri mu bwonko ariko ibintu bidahari hari impamvu zishobora kumara gutuma wowe n'umugore we mubana n'ukwezi kugashira mutaranabonana munabana bitewe n'ahantu intekerezo zigize ute zisiri bityo rero sintekereza yuko icyumweru kimwe cyangwa bibiri bishobora kunyuramo umadamu wawe ari mu gihe cy'uburumbuke bitatuma wihangana rero abantu bagomba kubimenya bakamenya kubara ibihe by'uburumbuke n'ibihe bitari by'uburumbuke ayo makuru akarabizwi kuko tuzakorerwaho ubufasha bujyanye nabyo mbese mwatekereje ku burezi bw'abana kuba bafite birashoboka yuko abana banakurwa no mu ishuri bikaba ngombwa kubafashiriza mu rugo ku by'ishuri kuko bagenzi bandi bazajya kwiga naho ngo basigare mu rugo bakeneye ubufasha mu bigendanye n'iby'uburezi ibyo nabyo nibyo gutekerezwaho
Mbese niba ukoze jaridi y'imboga nti wari ukwiriye gukora na jaridi y'imiti. Abantu benshi cyane batekereza yuko bazakora imboga bagahinga za dodo bagahinga za karoti na za betrave, ariko niba natekereza yuko nta bufasha bushingiye kwa muganga bazabona na farumasi yahagaze bakwiriye gukora farumasi y'ibyatsi wabo. Hari igihe abantu barabihariye abantu runaka ngo cyangwa se bakavuga ati ibi bintu uko bisa kose ari umuntu ngomba kubibaza, hari n'uwo ngomba kubisaba. Hari abantu batekereza gutyo. Ariko birashoboka ari uko umuntu mutazahorana cyane. Imana izakora igitangaza cyo kubeshaho abantu babuze uburyo n'ubushobozi, ariko ntizadukorera ibyo natwe twakikorera. Icyo kintu abantu bagomba kucyumva. Rero tugeze ku musozo. Uwiteka duhe kuba abantu bafite ubwenge kandi mwuka wera abe hafi yacu. Nibyo nisabiye nsabira na buri muntu wese wakurikiranye kino cyigisho mu izina rya Yesu. Amen. Reka twubahe Imana dusenge. Data wera, urakoze cyane kubw'aya magambo umaze kuduhuguza. Atwereka icyo tugomba kuba cyo muri iminsi ya nyuma. Ndakwinginze cyane kugira ngo duhe ubwenge. Uduhe kuba abasirikare biteguye urugamba ruheruka. Ubwo Satani ari gukora ibishoboka byose kugira ngo tuzagutukishe, tukugayishe. Mwami, tukugaragaze nabi nk'Imana isuzuguritse. Turakwinginze cyane kugira ngo ubuntu bwawe bukomeze kubana natwe. Utubabare yuko twakerensheje umuburo. Utubabare yuko ibyo dushaka gukora turi kubikora mu buryo bw'impeta igihe cyaraturangiranye. Mwami, utube hafi kandi utuyobore, uduhe ubwenge, uduhe n'imbaraga kuri buri ntambwe yose dutera mu izina rya Yesu. Amen.